Mva mwavandimwe, amafaranga akomeje kubura ntabwo ariko twenyine mu gihugu cyose. Mwe murayaheruka. Do ni mama y'Imana, do mu mufuka wanjye do mfitemo igiceri cy'ijana kandi nacyo cyanze kuvamo, ndayishyiremo ejo bundi. Jesus! Hasigayemo 10 ry'irinyarwanda. Andi 90 nayaguze amazi ejo bundi. Mfite igitekerezo cy'umushinga. Uwe mushinga se? Hari abatarimo kwiba, kunigana, ndetse no gukora mu utibye umuntu barimo kwibaza. Ntabwo barimo kwiba, ariko ufite igitekerezo, ufite umushinga. Ngaho tubure twumve. Reka tumugire Pasiterine. Nanjye mbe na mupasiteri ureshya ukora. Pasiteri ureshya gutya. Njye uyu araba pasiteri, nanjye mbe pasiteri. Njyewe se tuzunguze ijambo ry'Imana. Njyewe se nzabiki? Mu rusengero habamo imirimo myinshi, wakurupa na toilette. Njyewe nawe mukiri nawe toilette. Ureshya. Ariko ntabwo ari ibyo. Ngaho uvumbwira umushinga wawe. Twakugira nk'ihene, urumva? Ihene namuryamo brushette. Reka tumugire uruguru. Oya mwangiriza inama se. Oya inguru, inama se barayirya. Turakugira ingurube. Oya ingurube muzayigira uyu nguyu. Jesus! Ingurube y'uruzungu y'urutobo. Nacyo reka tukugira ingurube. Urabikira. Noneho twebwe n'amagambo gira unkabururanye. Urabikira nk'iminota 3. Ngaho mbwira. Noneho turagenda mu rugo tugeraho tubwirize. Kambe byitoza. Sinkweni. Urabikira gihe. Uvuyemo n'ikiragi cyiza. None se kibazo. Turagikenera urusengero cyangwa urusengero mobile tugende dusengera mu nzira. Ni ukuzunguza ijambo ry'Imana, nimba abantu bazunguza agasaro twe niko tutazunguza ijambo ry'Imana batuba. Kandi iyo style nta hantu iba ku isi. Nta handi. Icyo gitekerezo sinyamibwa. Tugenda tuhanurira abantu ubwo igitangaza twakora abantu bakemera niki. Ubwo noneho mwebwe igitangaza ndakizi no kugurutsa abantu bakagenda mu kirere bakajya bagenda baguruka we. None uramira amaba turakomeza amaba turima. Jesus! Urabikiragi. Noneho turaguhamagara nyuma uze tugusengere uze kuvuga. Abantu bemera. Ubwo muragenda mubasengera aho ngaho, njyewe ngenda ndaza inyuma yanyu muraza kuvuga. Noneho bajyana ibitangaza by'Imana uze kuvuga. Noneho rero turagenda ryane. Urugo twa mbere tugeraho, abantu ba mbere tubona tubasengera. Urimo satani. Tugere ko nabona umushinga shaka. Tubone amafaranga. Tambagira mu ijuru, amen, haleluya, haleluya, amen, haleluya. Mukomere abantu b'Imana. Oh no. Muri Mariko 48 haravuga ngo mwerekane ibyanyu mwongere mwibwire mwaducurama mwe. Jesus! Twebwe se turaducurama. Oya. Hano muri Mariko 48 harababwira ngo mwongere mwibwire, mwibuke, mwongere mwibwire mwaducurama. Ariko reka turebye bintu aho byanditse. Muri Mariko 48 haravuga ngo mwongere mwibuke, mwibwire, mwongere mwibuke mwaducurama. Ese turuducurama? Ibyo nibyo ngiye kubasobanurira. Aha tubwire noneho twumve. Ibyo nibyo ngiye kubasobanurira. Kamanze nkubaze. Mbere yo kudusobanurira ivanjiri, bantu mubanze mutwibwire. Njye ni Pastor Kenny. Njye ni Pastorine Gikundi. Aha, ariko abapasiteri bo muri iyi minsi bo ariko umva mureke basobanurire. Mu ijuru Imana ibiremwa yaremye abantu ibafata nk'ibiremwa nyine nk'abantu. Mu ijuru hari n'uducurama idufata nk'abantu. Haleluya. Mumvuge haleluya ikomeye. Haleluya. Haleluya. Muvuge haleluya ikomeye. Haleluya. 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 Aha, ubwo rero hariya ruguru umeruka gusengera umuntu. Hararuguru. Arakira. Hararuguru. Ingingo zidakora, zarakobanye zidakora. Amaguru yarabaye parariza ari igisima kiva kikagera. Arakora. Nase ubwo ngubwo cyangwa ni bya bindi byaba pasiteri numvise ngo baza bagasenga ngo bakaza bavuga ngo barahanura. Ibyo ngibyo namwe mwamuri. Oya, uwo muntu ni ikiragi. Turamuzana tumusengera aha avuge mureba kugira mwemere. Akavuga. Haleluya ariko. Amen. Ahubwo se mwebwe mwitwa abantu. Okay. Njyewe nitwa Sangwa. Nanjye nitwa Didi. Aha. Ubwo muri abakirisitu. Turabasengera mukire ibintu byose. Okay. Tumaze kwereka ko hari ibibazo mufite nk'uku kwezi mwari mufite. Ibibazo. Sibye ikibazo cy'amazi, hari ikindi kibazo dufitera. Hari n'umuntu muri famiye warurwaye impyiko. Umukecuru ujya ufatwa na byarwaye impande. Aha. Nta n'undi wari ufite ikibazo Cy'impyiko. Ariko se ikibazo wowe Didi hari ibintu bitabye imbere y'umuryango. Hari abantu bari kukugendaho. Hari abantu barimo barakugendaho. Ba bantu barimo musangira. Ariko iki ni ikibazo mfite. Ubwo mushobora nko kunsengera wenda nkaba nk'inzoka. N'uyu nguyu mukamusengera akamureba. Mwansengera nk'abagasongo. Bundi haranditswe ngo uzatera intambwe imwe izindi 99 zaziguterera. Haleluya. Muri karitsiye bagiye bavuga ngo kazungu. Kazungu rwose. Nanjye bakanyita gasongo. Gasongo. Ariko ndabyemeye rwose niba ari ibyo ngibyo biri bukunde nta kibazo. Turasana n'uwo muntu tumusengera aha ngaha akire mureba. Nta kibazo mwamuzana kare. Tumusengere bareba hano. Buriya Imana idukoreramo tugakiza abantu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Imana idukoreramo twebwe dukorera Imana. Amen. Muri iki yaje n'amadini y'ibyaduka ariko twebwe turasenga. Imana idukoreramo. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sashimwe bene data. Dore wa muntu n'uyu. Uyu muntu mureba. Yari yararwaye yaravunitse akaboko kadakora. Ariko ubu karakora. Yaravuye ari umukino. Avunika umutwe n'akaguru igisima kiva hano kikagera no mu ivi. Ariko ubu umutwe nawe urakora. N'akaguru karakize ubu yatera umugeri. Igisigaye ni ukumusengera akavuka. Nabyo turabikora. Nabyo byakunda ubu ngubu ashobora kuvuga. Aravuga. Turamusengera akavuka. Nawe atuye hariya ruguru mwibereshe. Hariya ruguru. Harya ruguru. Aratubaje ngo muravukana. Twebwe njye n'uyu. Turi abavandimwe. Ngo ni abavandimwe. Noneho nk'uko natwe turi abapasiteri. Dukenera ibintu twifashisha nka lisansi. Ariko nyine nagira ngo mubanze mudusengere wenda murabona n'amasaha yagiye mushobora kugenda mukabura moto se cyangwa mugasanga imodoka zashize wenda mwabanza mukadusengera aho ngaho uko wenda hari mushobora gukomezanya wenda mwaza no kumusengera nta kibazo. Mukamusanga iwe mukaba ari umusengera. Oya kubera nyine urugendo twa twakoze tuza mu ngo z'abantu kubasengera tuba dukeneye nk'amazi isukari cyangwa esanse ubundi muri make isukari irahari ariko muri make ni 10%. 10%. Ntabwo tubisobanukiwe neza igitambo 10%. 10%. Ubwo muri make ni nk'ishimwe. Kugira ngo umurimo w'Imana tukore neza. Buriya nk'amafaranga birakunda. Amafaranga nta kibazo. Ariko nyine nari nyafite mu madolari wenda twareba uko bigenda. None se mu madolari ntago muri bugende. Twajyanye no kumuhinda. Jesus! Nari mvuze ngo numvise ijwi rishyashya. Nari mvuze ngo mwayaduha oya twumvishe nyamara no muntu avuze. Oya ariko nukubera amafaranga cyane. Oya mbese murabona avuga. Numvise ijwi rishyashya rivuga ngo kumuhinde. Nagavuga nta nubwo yumva. Nimunamusubize mumubwire mwiriwe mumubwire uko ameze mumubwire nagavandi. Urimo satanisha. Nagavuga nago yumva. Nago yumva nagavuga. Narivuze. Utuye hararo. Oya nagavuga ni narimvuze. Urumva? Narimvuze ngo cyangwa nimba bo kujya duserere n'abantu nkamwe mwagumana amafaranga yanyu natwe tukagenda. Tukigenda. Oya mwigenda rwose. Amafaranga bwo byakunda ko tuyabaha ariko ntabwo dusobanukiwe aho hantu. Oya wo kujya duserere mugumana amafaranga yanyu twigende. Akose tukagera tuyasize. Jesus! Urabona twayasize. Ariko muri byari wabaye badukubira n'icyo biri gukora ni. Byari rero murabona twasiga amafaranga turagenda tugenda baze kutwemera mwebwe. Oya! Tukaba twavuganye ko ubikiraga inuvu. Nasigaga mwatinze iminota 3 muri mwavuze mwayirangije mwanya muricara murarambya murazuka njye mwagumyaga munavuga ibintu bwa amadolari yaratugeze mu ntoki. Oya n'ubundi bayatwemereye barayatwatuye cyane n'uzi twayabasigira iyo baduhaye mbega abapasiteri b'iki gihe rwose muhaguruke mugende muduhe n'umwanya. Muhaguruke mugende mbega abakozi b'Imana basi muduhe no kubirya.